nongeye kubasuhuza mu mwese muteze amatwi ndetse murakurikiranye platform KWP 250. Iki tugiye kuri aka kanya cyangwa se icyatuzanye kuri uyu munsi nta kindi, tuje kugaruka ku kibazo gikomeje kuvugwa cy'imbatura mugabo mu dini rya ADEPR. Iri ni imwe mu madini afite abayoboke benshi hano mu Rwanda, ndetse ni imwe mu madini abayoboke baho baba bafite inshingano cyangwa se inzira n'imirongo genderwaho baba bagomba kugenderaho. Ariko noneho kuri ubu ngubu umwe mu bayoboke ba rino dini ndetse akaba n'umwe mu bayobozi bakuru ba rino dini bamwita Reverend Pastor Karangwa John. Uyu nguyu Karangwa John rero ikikomeje kumuvugaho nta kindi nk'uko mwakomeje kubyumva mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ni uburyarya ndetse n'ubusambo yagaragaweho, dore ko kuri uyu munsi aribwo yagejejwe mu rukiko bakabasha kuburana imbere y'amategeko, ndetse bagasanga ibimenyetso byose ari kuzana ntabwo biri gufatika. Wakwibaza ngo ibimenyetso azanye basanze bidafatika ni ibihe? Nibyo nshaka kugira ngo kano kanya tuganireho, tunaganire niba koko ibi bintu bikwiye umukristu wa ADEPR, umukristo wabatijwe, umukristo wagiye mu mazi menshi ariko ukomeje kuvugwaho ibi n'ibi bigiye bitandukanye. Ku itariki ya 10 Kanama rero 2020 nibwo uyu mugabo yabashe kugezwa imbere y'urukiko kugira ngo abashe kwiregura ku birego akomeje gukurikiranwaho. Nubwo yagaragaje impapuro nyinshi zigiye zitandukanye ndetse n'amafoto yakuye ku rubuga rwa Google agaragaza afata admission cyangwa se yemererwa ahabwa impamyabumenyi zigiye zitandukanye mu mashuri agiye atandukanye ndetse no ku migabane igiye itandukanye, dore ko uyu mugabo ni umwe mu bagabo batwika cyane kubera ko yagaragaza ibimenyetso birenze na Afurika ajya n'i Burayi agaragaza ko yize Burayi. Wakwibaza ngo kubera iki yashaka kugaragaza ko yize Burayi? Icyo ngicyo nicyo cyanzanye kuri aka kanya kugira ngo tukiganireho nakubwire neza aho byahereye n'imvano y'ibi ngibi. Uyu mugabo rero da Reverend Pastor Karangwa John ubwo havasabwaga umuntu wo kwiyamamariza kuba umuvugizi wungirije w'idini rya ADEPR. Uyu mugabo nawe yari aprayinze cyangwa se nawe yadepoje ibyangombwa bye, ariko noneho hazamo impamvu cyangwa se imwe muri ki zagomba kugenderwaho zavugaga ngo umuntu ugomba kuba ari umuyobozi wungirije w'umuvugizi mu idini rya ADEPR agomba kuba afite bachelor's degree cyangwa se impamyabumenyi ya kaminuza. Uyu mugabo rero ntayo yari afite, ariko yagombaga gutwika kugira ngo abashe nayo kuyibona. Nubwo ibi bintu bitakagombye umurokore umuntu wagiye mu mazi menshi, kanze nkubwire inzira zose yakoresheje, nawe uraza kumpa igitekerezo cyawe, umbwire ngo byagenze gute, umbwire ngo urabyumva ute, umbwire n'ukuri kwawe kuko ubona ku bintu, kubera ko nawe akwereka izindi factor ku ruhande zigaragaza ko atigeze atwika, ahubwo ibintu yavuze cyangwa se ibintu yagaragaje ari ibintu bizwi ndetse binafite naho byanditse, nubwo urukiko n'ubushinjacyaha ibi bintu babashe kugaragaza ko ari ibinyoma. Uyu mugabo yagaragaje ko yize mu manifesti abiri yo mu bihugu bibiri bitandukanye. Yagaragaje ko yize muri Uganda, anagaragaza ko yize mu gihugu cya Philippines. Ubwo rero habaga inama cyangwa se ubwo akanama nkemurampaka kigaga ku bimenyetso uyu mugabo yatanze, bwasanze ibimenyetso byinshi yatanze nta kigo na kimwe kibifitiye ubushobozi ndetse kinabifitiye ububasha cyamuhaye proof zo kugaragaza mu rukiko, mu gihe ubushinjacyaha bwagaragazaga iretre yavuye mu kigo cyigisha cy'ubuyobozi gishinzwe uburezi n'amashuri makuru na za kaminuza muri Uganda, icyo bita UNEB. Iyi UNEB yo mu Bugande yagaragaje ko ishuri uyu mugabo cyangwa se uyu mupasteri Karangwa Revera agaragaza ko yizeho iryo shuri ritabaho mu gihugu cya Uganda. Unyumvire namwe, noneho ubushinjacyaha bwongera kugaragaza ko uyu mugabo ibintu agenda avuga ko yize muri Philippines, nabyo kigo cyo muri Philippines gishinzwe uburezi icyo bita Philippine Association of College and Universities Commission, iki kigo cyagaragaje neza ko iyo university uyu mugabo avuga ko yizeho Ghost University ari ugutwika itigeze ibaho no mu burezi bwa Philippines, bataratekereza we no mu myaka 10 iri imbere kuzashyiraho iyi university. Ntumbaze ngo we aho yabikuye, kuko we akwerekana amafoto akanavuga ati njyewe naragraduatinze mfite ibihamya mfite ibinini. Ubwo rero twari mu rukiko ubwo uyu mugabo twakurikiranaga ukwiregura kwiwe, yakomeje kugenda agaragaza fakta nyinshi avuga ati njyewe ntago nigeze ntwika, ntago nigeze mbeshya, ibintu njyewe navuze ni ibintu by'ukuri. Nibwo ubushinjacyaha nabwo bwongeye kwitabaza ikigo bita HEC. Iki kigo bita HEC cyangwa HEC, iki kikaba ari ikigo gishinzwe uburezi, amashuri makuru, amashuri mato, abanza n'ayisumbuye na za kaminuza hano mu Rwanda. Iki kigo nacyo cyagaragaje neza ko uyu mugabo batigeze bamuhereza uruhushya rwo kujya kwiga hanze cyangwa se nta ruhushya yigeze asaba mu bijyanye no kuba yakwemererwa gusohoka igihugu akajya kwiga hanze. Uyu mupasiteri rero Reverend Karangwa John ni umwe mu bagabo bakomeje kugenda bavugwaho amanyanga ndetse
ndetse no kuba adashize hamwe cyangwa se adafite umutima ushize hamwe ngo yemere kuyoborwa n'amategeko y'idini abarizwamo ya ADEPR, ahubwo we ashyiraho uburyo bwe kugira ngo abashe kuba yabona amafaranga. Ibyo ngibyo ni ibintu byagiye twagiye dutangarizwa n'abaturage bagiye batandukanye ubwo twavaga mu rukiko. Muri icyo gihe twari turi mu rukiko rero urubushinjacyaha gasabiye igihano uyu mugabo. Nkuko mubizi ubushinjacyaha bugomba kugusabira igihano bukanagaragaza facteri zitumye wagusabira igihano n'impamvu icyo gihano gikwiye. Izo facteri nizo nabanje kukubwiraho. Reka none tugaruke kuri icyo gihano kubera ko ni nacyo cyanzanye uno munsi. Uyu mupasiteri rero bamusabiye ko aza gufungwa imyaka 7 ubyumve neza, gufungwa imyaka 7 akongererwaho izahabu y'amafaranga angana na miliyoni 5 y'amanyarwanda bitewe no gukoresha impapuro mpimbano ndetse no kugaragaza ibimenyetso bitabaho cyangwa se kugenda ukihimbira ibimenyetso ukabizana. Niba nawe warufite iyo gahunda nk'uyu mupasiteri cyangwa se niba urumwe umuntu wawe mufashijemo wumve ko rwose Pasiteri Rivera atamerewe neza. Bamwe mu bakristo ba ADEPR rero bagize byinshi cyane badutangariza, bagize na byinshi batubwira kuri kino kibazo, batubwira bati ibi bintu ntabwo byakagombye umukristo cyane cyane no umuntu nka Rivera. Ibi bintu rwose ntabwo byakagombye, twebwe idini ryacu barimo baragenda barisebye. Abandi bakristo bakakubwira bati uyu mugabo impamyabumenyi arayifite kubera ko yizeyo, anagaragaza factors zigaragaza ko yizeyo, ahubwo ni abantu bamwe na bamwe barimo baramugendaho mu dini bashaka kugira ngo bamurye umwanya we. Ibi ngibi rero bikaba ari ibintu bikomeje kudushyira mu rujijo ndetse no gushyira mu rujijo abakristo b'idini ya ADEPR cyangwa se abayoboke ba ADEPR, kubera ko ntago abadoboke bo hasi turi kumenya ngo ninde ubiri inyuma cyangwa se koko uyu mugabo yaratwitse izi impamyabumenyi yagaragaje ntabwo zibaho. Ntabwo turi kubasha gusobanukirwa neza, wenda niba hari umuntu ubizi neza adufashe muri comment. Ibi bintu bikomeje kuvugwa mu mapasiteri ba ADEPR, sinzi niba biri gusiga isura nziza idini yacu. Ku tariki ya 30 Kanama 2020 nibwo hateganyijwe ko urukiko ruzasubukura uru rubanza. WP 250 ni platforma nzaba makubereye, nzaba nagiye kugushakira amakuru yose uko bisanzwe. Ukore subscribe, like, share ndetse unaduhe igitekerezo cyawe kuri mu pasiteri utwika.